bintu rero muri kwishoramo mugashaka gukira vuba biraza kuza kubakoraho mutavunitse ariko leta irarengana reka nkubwire ntabwo leta dore nta leta mwereke dore cyumba leta yaduhaye eh. Leta ifite utwumba twinshi sibyo noneho yashyizemo kariya ka RDB tukita kumba ninjiyemo ngiye kuvuga ngo nzajya ncuruza iki ibi bintu tubivuga inshuro nyinshi kubera iki urwego rw'ubugenzacyaha mufata aba bantu bari gukora mu buryo butemewe n'amategeko noneho ubujura bw'uburiganya noneho ntimufate na bariya bantu baba umunsi mwagiye muhana nk'iki kigo mugahana nk'uyu muyobozi utarabishyizemo ubushishozi ubutaha bazajya bajya gutanga gufata icyangombwa babirebyeho impamvu ngiyi ni uko waka icyangombwa online umuyobozi wakakubajije byinshi atarajya no mu kazi akinywa gacyayi erega njye ntago ku ruhande rwa leta ariko mbyumva njye ntekereza ko nimba DJ Krizo umusabye agusabye imashini yo kugira ngo akoreremo ibintu bye byo kudija ukayimuha ukaza ukamukorera igenzura DJ Krizo ukamugwaho ugasanga arimo arakora ubu DJ ariko afite iyindi foda akoreramo ubuhe bugenzura kandi bugenzura nta bugenzuzi buba bwakozwe ahubwo haba hakozwe kugenza icyaha none se nabasabwa nabasaba icyangombwa cyo gucuruza akabari muri ako kabari akakwereka umwaho ngaho muri icyo gikuta yarashyizemo amavide ukabona nawe wakwinjiramo ukabona ni igikuta koko uwo muntu acururizamo inzoga uko biri kose hari umuriro ariko inyuma muri icyo gikuta wenda acururizamo ibiyobyabwenge kandi nuza kumugenzura tandukanye ibintu by'ibiyobyabwenge n'ikintu kijyanye n'ifaranga nyine byose nibuka ariko umuntu yagiye gusaba icyangombwa cyo gukora akabari ntihari izindi hano mu mujyi ariko inyuma wenda harimo ibindi bintu ntabwo ngiye hano ntabwo ndi bwo ntabwo icyo cyose turi mu cyumba kimwe ntabwo dushobora kubyumva kimwe kubera yuko nimba wenda Rwema yarasabye wenda icyangombwa cyo gukora iyindi mirimo babanze barebe icyangombwa cye cyanditseho ko agomba gukora iyo bizinesi y'amafaranga buretse ndakubwiza ukuri abanyarwanda ntabwo ushobora kuza utwereka icyangombwa ngo tubure kukumva kabone niyo cyaba ari icy'umudugudu turakumva gipfa kuba kiriho kashe n'ikirango kavuga uti reka da twe turemewe mu twizere ntabwo tumeze nka kampani ya emi cyangwa ya jihadi ahangaha ni muve ku giti mujye ku muntu twese iyo turi gukora ibyo iyo turi gukora bizinesi nk'izo ngizo niko bigenda noneho urashaka kumbwira ko umuturage ahubwo leta cyangwa se RDB yakagize ubutumwa itanga kuri iki kintu kuko kimaze gufata indi ntera erega dufite kuvuga ngo nta gihe batavuga nimba umuturage njyewe unsanze ukambwira ngo jihadi rero nkora mu buryo bwemewe n'amategeko dore icyangombwa dore umuyobozi wagisinye aho nguyu uri kumva ni gute ntakwizera ntabwo bibaho hari ubutumwa bwihariye bugomba gutangwa cyangwa se hakajya habaho umuntu nk'uko nshobora kujya kuri banki nkasanga hariho umusekirite urumva akavuga ati urinjira hano ari uko ukarabye sanitayiza cyangwa amazi ushyize utuntu twawe hano serivisi ukeneye ni iyihe niyi jya hariya ariko muri iyi minsi dufite kwigisha duhereye kuri geti amafuta agatangirira ku muryango ku gipangu wagera hagati mu mbuga ugasangamo abandi banyamafuti bari gufasha b'imbere wagera ku muryango ugasanga aho baruce ariko uretse gato kubera twabagurishije ariko haje abagenzuzi niko Rwanda Reveni ko nta kijya kiyicika subiza baraza bakareba ati muri aya macupa iri ngiri ntabwo ryemewe turaripakira none RDB inaniwe kuza ngo irebe muri iyi bizinesi twaguhaye duhereze raporo ariko rwose uransekeje ibyo cyangwa se bagakora nanjye nakubwiye Krizo agusabye imashini yo kuza gukora umuziki we igihe cyose araza kumekinga ashobora kwereka ngo nacuranza kandi afite indi foda akoreramo ibindi bintu kandi twaje icyo cyangombwa ikindi si byo se RDB yakagiye ikorana bya hafi cyane
n'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze n'ubushinzwe umutekano muri ako gace iyo kampani igiye gukoreramo. Byibura ariko ikibazo gihari, umuyobozi runaka aragerayo narangiza ati reka hano dukora ibi ngibi, ati dufite abayobozi bamwe na bamwe b'inzego boroshye. Nanone kuko bino bintu biri kurya abaturage cyane, kandi noneho bamara kubafata bagatangira kwibuka ibitereko basheshe bakavuga bati turasubiza aya mafaranga. Urasubiza amafaranga kare hose wajyaga kuyarya umuturage urwana n'iki? Niyo mpamvu rero muzajya mubona abakire bikaraga muri iyi mihanda akenshi baba bari kunyunyuza benshi imitsi y'abanyarwanda. Kandi mureke mbabwire, hari abantu batareba bati hari ibintu batitaho ari byo bintu, none natwe rero baturage turi banyirangiyo bigiye. Wowe wabanaga gukoresha utwo dufaranga dukeya twawe, uri yagiye kudukoresha, wowe ni gute ushobora kumbwira ngo ginyuma yanjye ndakungukiraho gusa kubera yuko uraho ngaho inyuma yanjye? None se nakoze iki gituma ntakaza imbaraga zanjye n'umwanya? Hariho abantu bajya bavuga ngo niba ufite umutwe ugufashe gutekereza. Hari abantu dufite hano mu gihugu akazi kawo ni ukumera umusatsi bakajya kuwogosha muri salo, gutekereza ntabihari. Ntabyo ntabwo ushobora kumbwira ukuntu umuntu ashobora kuza akakwigisha ku wa mbere ejo wabonye ko byabaye, ejo wabonye ko byabaye. Kandi ni bimwe, ni bimwe, ariko ikintu baturishisha baraza bagatereka amazi muri ayo maofisi yabo, wahagira turafata icya gakofi cyangwa se kakofi karoroha cyane kukavuga, ni n'agasirimu ati kakofi, ati bagukorere kakofi. Hakaza umuntu ati ndi dogiteri, nari dogiteri mbivamo nyoboka ibi, ati reka nkwereke da dore icyangombwa cyanjye ngiki. Nari umunyamakuru mbyuka mu gitondo njya kwicara saa moya kuri mikoro, nahise mbivamo nkurikirana iyi business kuko aya masaha nakoraga ntabwo ninjizaga amafaranga ya naye, ariko ubu ndi gukora buri saa nkinjiza ya naye. Ati n'ikimenyimenyi fakture ni njye yishyura, n'ikimenyimenyi nitwe turi guhereza ibintu buriya mwabantu. Hari abantu bajya bavuga ngo amareshya mugihe n'isi ya mutunga, hari njyewe ndakubwiza ukuri aho hantu na ibi bigo babimpamagaye inshuro nyinshi, ndakubwiza ukuri, kandi bimwe bikagenda bigafunga. Wowe ntabyo uzi bampamagayemo mu mujyi? Subiza. Uragenda bakakubwira ngo jihadi, ati ubwo business yabaye, ati urakize noneho YouTube yivuyeho no kwirirwa usara kuri YouTube uvuga bireki. Vuga ibi, vuga iyi business kujya mu kanwa. Bakorera ahantu hadanje, ukabona umukobwa ngo araje, ukabona umuyuganda araje, ukabona uraje, ati dore bosi wacu nguyu rero. Kandi ubwo bahita bamumanika nko muri salo cyangwa muri ofisi, ati bosi wacu nguri ubu yagiye gufata ibihembo, ati dore kiriya ni igihembo, niki ni igihembo, ati dore uyu nguyu yari umunyonzi, yari umumotari, ati nubona ukuntu asa, undi ati dore uyu mumama yari umudogiteri ukomeye. None se ko yabivuyemo ni bafite sisiteme yo kwigisha. None se rero natwe tugomba kugira gutekereza cyane, ariko none nge banyeretse cyangwa navuga ntayiwe ntiturashize none kandi kivugura mutuvuze ku baturage. Ukirete nimba umuntu akubwiye ngo akore iki, rinjira hano ikintu duhitira kubaza, ibyangombwa byinshi, rinjira ikintu twihutira kubaza. None se mwe mufite ibyangombwa byo gukora? Ati cyo nicyo cyari gikugikeho, ati ibyangombwa gusa dufite n'ibyijuru, ati dore ahangaha dore umuyobozi wa RDB yasinyeho, ati singuye ati sacingura ahita umubona wagenda ugasanga koko nibyo, ati dore umuyobozi wungirije, ati dore abadusuye, dore abadusuye ngaba baradusuye tubereka ibyo dukora, ndetse hamwe bamwe muri aba dore uyu nguyu ubu yarinjiye nawe barapfa. Uravuga uti jyewe ndinde nimba emi ukora muri minisiteri runaka cyangwa umushoramari runaka yinjiye, nge ndinda ati wakifitemo imyanya myinshi ariko wowe wafatamo umwanyuma. Ndashaka kubamenyesha ikintu kimwe abanyarwanda mukanure, kuko hari abantu yego imitwe yo gutekereza yo bamwe kuri bamwe ntayo. Nakubwiye yuko hari abafite umutwe, akamaro kawo ni ukumeraho umusatsi bakajya kwicara muri salo bakawogosha. Ibi ngibi umunsi Rwanda Reveni itarakaza muri cya gihe cya Mary Bayine, uretse
uko haje hajaho ubuyobozi hagenda hajaho ingamba cha nimba byibuka neza abantu bahoraga mu bintu kabana utuntu ngo turinjye wajya hagarara gutya mu muryango kabana akantu karinje mu gihugu muraragasanye muri ko twari are ninyuma mwijipo are mu buryo bagacuruza ibintu bitagize gute bidafite ubuziranenge turumvikana ariko ubu ngubu nimba Rwanda Revenue ifite abakozi benshi bakinjira mura hantu bagafungura bakareba nimba bakareba bakagenda kandi batunguranye nta musi n'umwe Rwanda Revenue arahamagara ati alo tuje gukora suvi cyangwa tuje kureba nta musi n'uyu n'umwe muzambwira abacuruzi muzambwira ariko wowe ujya kuri iyo kampani wamaze guteguza umuyobozi azaba hari tuzabasurisa itariki isahi n'iyi tariki n'iyi turi ibikorwa byanyu okay ninde ntyoza mukuvuga Jihad araza imbere imara kurikira araza gusobanura ibi ngibi araza kuza kuvuga ibyo bari gukorera abaturage kandi reka nkubwire muragenda mukabeshya leta mukayibeshya mukayibwira yuko mugiye gukora ibintu biri buze kugirira inyungu nyinshi abaturage beje mukabaha yewe n'imibare kabone niyo mwayihimba rero umuyobozi uri hari aravuga ati niko ndinde ko nge ndi hano kugira ngo nkorere umuturage ndinde wo kugira ngo ngewe aba baturage babure kugira ubuzima bwiza nuko n'abayobozi bacu nabo muragenda mukabafurapa mukabashuka hari nk'abantu baba baka ibyangombwa n'ahandi n'ahandi ugasanga icyangombwa president ni umugore cyangwa umugabo vice president ni umwana wo mu rugo uri kumva ifura secretary ni mubyara wa madamu urumva kandi n'abantu bemera kujya kuri stati baturuka hamwe sibyo ugasanga harahiye baza rero bakagenzura bagasanga ibintu byaruze bakazabimenya kera wa mugenerwa bikorwa ahora sirisimba ati aba bantu barandiye kandi bakoresheje iki isobanura mpamvu rya proje mugiye gukora mugashyiramo amanyanga mw'abantu mwe mugiye gukora business ningaruka ku ruhande rumwe ndagarukira abayobozi kuko nabo murababeshye kuko ibyo mubabwiye murababwira tutiye kada bizateza imbere urubyuko ngayo nguko cyane rero ibi byose tubivuze bikomotse kuri Rwema Rwema rero akaba agikomeje gukurikiranwaho ibyo bya kubera yuko haje kuza n'abandi bantu benshi wabonye ko bakomeje kurega wabonye ko hari n'abandi buretse haba imbere ya Rwema hari abafunzwe atarafungwa kandi akicara akavuga ati aba bajura baba babiba koko urumva akaza kandi nawe ufite iyo company ya Binance kuki mutabyigiraho erega abaturage since barashaka nkuko igihugu cyacu kibitubwira cyangwa na seloga yacu bitubwira iravuga ngo dukura amaboko mu mufuka ariko gukura amaboko mu mufuka ni ukugenda ukumva kuzungukira kwa jirani kuri inyuma bavuga mu giswahili ngo kazi ni kazi utamu wa kazi ni pesa akazi karimo emisi kwicara ukavuga ngo urashoye nimba atanze amafaranga yes na kazi urungukira kuri jihad kuri inyuma atanze ayo mafaranga n'ubu Rwema we yavugaga yuko umuturage ajye kuzana ayo mafaranga ukiyandikisha ukishyura miliyoni imwe mu kwishyura miliyoni imwe akakubwira ati tukeneye miliyari turamuguramo byibura muri iyo miliyari abantu nkeneye abantu bangahe hashobora kuzuri gutanga miliyoni 50 hashobora kuzuri gutanga miliyoni 10 miliyari niyuzura byibura turaza kujya mu mujyi cyangwa dushake nk'inyubako tugura ifite wenda nk'ibyumba bingahe nka 20 twishyure nka miliyoni nka 400 miliyoni nka 500 tuguze iyo nyubako iyo nyubako ku muturage niba kubwira ati byibura buri kwezi uzajya ubona amafaranga 100,000 bya buri kwezi mu gihe kitazwi kugeza igihe kitazwi wenda mu myaka 40 mu myaka 50 ayo mafaranga araba amaze kuba umuturage yahinze umuceri cyangwa umwumba turetse ko ubungubu imiceri basigaye bajya kuyiboresha ahantu bayirunda aravuga ati mpinzu y'umuceri ku mbaraga zanjye nkodesheje umurima nshyizemo abahinzi cyangwa n'inanasi buretse gatoya rindira bizera mu gihe iki n'iki ariko nimba nicaye nkavuga ntegereje ko emi umuntu runaka nzajya kumwigisha akanze inyuma aba bantu bakora ubucuruzi bumeze nka za nyigisho z'abahamya ba Yehova mumbabarire se ndugupfobya iryo torero ku bantu bahasengera bafite inyigisho zabo kugira ngo bazane abantu ni nka babandi baza bagendana udutabo mu mago bakakubwira bati uzi n'ikindi sati soma ahangaha atejo uraba muri paradiso rero ntiwemerewe ibintu byo kwishyura ibishingwe ati kandi si
bumva icyo kintu babwiza ukuri. Abanyarwanda mwagakwiriye bamwe na bamwe gukanguka. Nimba umuntu akamizo yahakiwe, urinde wo kuza kumbwira yuko nzakama inka yawe ntayihakiwe, ntayikamiye, nani ntayahiriye, ntayishoye, ntayikukiye, kugira ngo byibura ngire inyungu runaka nkura mu mvune. Mureke mbabwire, ntabwo bibuka abantu bigeze kuza convention bagahuruza urubyiruko. Urabibuka ngo bagiye kubaha amafaranga? Ariko subiza. Ndabyibuka. Uzi igipapuro bari bafite? Bari bafite ibipapuro kuko bari kukubwira bati habuzeho umwana data n'umwana n'umwuka wera Imana yari yagiye gukoresha inama ku bamarayika niyitasinyeho. Ariko dore intumwa yayo yasinyeho, Yesu wapfiriye aha nawe yasinyeho. Ndakubwiza ukuri, niyo mpamvu rero mureka abantu bababeshye. Ku myaka mufite ntimuri abana, kandi ugasanga turi kurira ayiwe baraturiye ayeye waririshije. Yego ubu uri umu victim, nta munsi n'umwe mu victim ahinduka umunyacyaha cyangwa iki. Ariko nanone turi ba nyirakazi hamagarira bamwe. None ni ibi bintu byo gufata ibyangombwa onorayini nibabikureho. Ariko hano muri RDB ahandi huri abona ko biba ari sawa, sibyo? Noneho je jihad nimba ndibuze kubonana n'umuyobozi, uzi impamvu irushanwa ryagombaga kuba ritari kuba, impamvu ni iyihe? Irihe rushanwa? Irushanwa ry'abakobwa ubwiza n'ubwenge rya Miss Rwanda. Oya, rya Miss Black Award, something like that. Uribuka impamvu ritabaye? Nuko abari bashinzwe gufata ibyemezo bahamagaye bari kubitegura imbona nkubone barebana. Ariko baratoye. Buretse gato onorayini, rindira hano. Bigeze subiza. Ariko bariya bo ni ibisanzwe ntaribi. Urabikwepye. Impamvu bikwepye uzi ukuri kwabyo, nimba nibwicare bakavuga ngo reka dagu icyangombwa ngo byaroroshye ngo muri RDB ngo wapuraye ngo ni ambasada mwicare iwanjye nkazana umuntu atishyura amashina nyandikira ibi hurutura jya muri sisiteme bare twagiye igipapuro kirahita kiza. Urumva? Nibashyireho sisiteme ibi bintu babiha umwihariko. Nk'uko iyo umuntu agiye kwapurayinga pasiporo anajyayo akajyayo hakagira ibyo bamubaza, aha naho bazene bareba bati nimwe mugeje muzagaruke. Numubaza uyu munsi mujyemo batega icyo kintu, numubaza uyu munsi ejo nagaruka nagusubiza nk'ibyo yagusubije ejo uzangaye. Nusanga gusubije nk'ibyo yagusubije ejo uzamuha icyangombwa. Ariko urusheho kureba ikibazo hano, batanga ibyangombwa batarebye bakagendera ku karimi keza. Ariko kandi hakaba amaze ndacyavugira RDB itanga ibi byangombwa ndakubwira impamvu kubera ko yo izi nyatsi. None se erega njye ninza gusaba icyangombwa cyo gushinga radiyo nkaza waza kunsura ukabona izi mikoro zirahari, ariko muri iyo radiyo harimo ibindi. Iyo radiyo uretse gato wakurikiye wumva izajya ikora kuva kwa kangahe kugera kwa kangahe, sibyo? Noneho icara wumve buri biganiro, nkuko abantu bazi neza ko kuva saa moya kugera saa tatu n'igice haba hari ikiganiro Morning Live. Isibo Morning Live twavamo hakajyamo siporo yavamo hakajyamo ikindi kintu, bavamo hakaza bafata, hakavamo hakaza abandi. Urumva gutyo? Urumva? Nimba bazicara bakumva ntibihari, mufite ikihe kibazo cyo gutanga ibyangombwa ntimukurikirane ishyirwa mu bikorwa ry'icyangombwa mwatanze. Bipfira uza hano bipfira urahazi emi ntabwo maze. Nuko utanga icyangombwa umva bikagenda bigahera nka za hene ukavuga uti cyaratanzwe ntaribi, ukareba ugasanga bari kugira gute na onorayini ukabona bari gusubiza. Ariko ntimujye kureba ibiri kuberayo. Impamvu turi kubona insengero zifungwa twahereye kera tuvuga tuti urwego rw'ubugenzacyaha RIB, nimutubabarire mutere itoroshi mu nsengero muhagira agasonga bugari mwabonye ibyaha byavuyeyo. Urumva rero emi aha hantu kuki RIB tuyishimire ihita ijya gukora
kugenza icyaha sibyo kubera iki RDB idakora follow up ku kintu runaka bahaye bagasanga ntibihuye ahubwo bagahita babwira RIB bati ni mugenzi cyaha uzi impamvu nuko abaturage batangira gusakuza wa muturage ntahari yagiye mu nama runaka cyangwa ari mu office ugasanga umuturage buri areka nkwereka umuturage yagize ikibazo ni RIB ni president ati kirakemukira muri RIB undi umva ndasaba president wa republika kwa ndenganura uzumva icyo kintu kubera iki sizi inzego baba batazi batazigize nuko akenshi batazegera ugasanga uyu muyobozi runaka muri ministeri runaka cyangwa iyo icyo kigo runaka araho ngaho ntazi biri kubera muri iyi mihanda ya social media ugasanga president ni ubabwiye ati ni murebe hano abaturage bari kurira kubera amafaranga yaba ari gushya